Mu gihe abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda bari bamaze igihe bibaza icyerekezo cy'ikipe y'igihugu, amakuru yatangajwe na Ferwafa benshi bongeye kugira icyizere. Uyu muryango uyobora umupira w'amaguru mu Rwanda watangaje ko umutoza w'umwongereza Stephen Constantine ariwe wagizwe umutoza mukuru w'u Rwanda, Amavubi, ndetse iyi kipe y'igihugu nanone y'abatarengeje imyaka 23 ndetse n'ikipe nkuru. Ni icyemezo cyafashwe kuri wa 12 Werurwe 2026, ahabwa amasezerano y'imyaka 2 ashobora kongerwa bitewe n'umusaruro azatanga. Ariko ibi ngibi ntabwo ari inkuru isanzwe mu bakunzi b'umupira w'u Rwanda, kuko uyu mutoza ntabwo ari mushya mu Mavubi. Ni umuntu wigeze kuyatoza, ayageza mu bihe byiza byibukwa na buri muntu wese w'umupira w'amaguru, ukunda umupira w'amaguru mu Rwanda. Iyi zina rya Constantine rivuzwe mu mupira w'amaguru mu Rwanda, benshi bahita bibuka igihe cyari kirimo icyizere cyinshi mu Rwanda za 2020 kugeza 2014. Kugeza ubu uyu mutoza yayoboye Amavubi mu buryo bwagaragaje impinduka zikomeye. Icyo gihe Amavubi yagaragazaga imbaraga mu mikino mpuzamahanga, ndetse n'ibintu byageze aho u Rwanda ruzamuka ku rutonde rwa FIFA kugera ku mwanya wa 68 ku isi. Uwo ni umwe mu myanya myiza u Rwanda rwigeze kugeraho mu mateka yarwo. Ikindi cyatangaje benshi ni ukuntu Amavubi atigeze atsindirwa mu Rwanda igihe Constantine yari umutoza. Ibi byatumye abafana batangira kumwiyumvamo nk'umutoza wari ufite ubushobozi bwo kubaka ikipe ihamye. Nubwo ibintu byari bimeze neza, Constantine yaje gutungurwa n'akazi gakomeye kari kamutegereje mu yindi kipe. Yahawe amahirwe yo gutoza ikipe y'igihugu y'Ubuhinde, bituma asezera mu Mavubi, ava mu Rwanda yigira i New Delhi mu Buhinde. Icyo gihe byabaye nk'inkuru ibabaje ku bakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda, kuko benshi bumvaga ko atangiye kubaka ikipe ifite icyerekezo. Ariko kandi nubwo yagiye, hari benshi yasize atangiye. Mu byo yari yateguye harimo gutegura Amavubi mu marushanwa ya CHAN 2016 yabereye mu Rwanda. Icyo gihe amarushanwa u Rwanda rwaje kugeramo neza rukagera muri 1/4 kirangiza. Icyo gihe abanyarwanda bari bamwitezeho, ndetse n'icyo bamwitezeho ubu ngubu. Uyu munsi agarutse mu gihe ibintu byahindutse, kandi byarahindutse cyane mu buryo bugaragara. Amavubi ngubu bari ku mwanya w'131 ku rutonde rwa FIFA. Ibintu bitandukanye cyane n'icyo gihe, kuko yari ari mu myanya ya 60. Iyo niyo mpamvu kugaruka kwe bituma hibazwa byinshi. Ese azashobora kongera kuzamura Amavubi? Ese azashobora kubaka ikipe ikomeye mu irushanwa rya Afurika? Abasesenguzi benshi bavuga ko Constantine afite ubunararibonye mu gutoza amakipe y'ibihugu bitari bikomeye cyane, akabafasha kuzamuka. Constantine araza mu gihe Amavubi afite imikino ikomeye igiye kuza. Harimo amarushanwa ya FIFA Series 2026 azabera i Kigali, ndetse n'imikino yo gushaka itike y'igikombe cya Afurika cya 2027. Icyo gikombe kizabera mu bihugu 3 byo muri Afurika y'Iburasirazuba, ari byo Kenya, Tanzania na Uganda. Kubera ko ari amarushanwa azabera hafi y'u Rwanda, abanyarwanda benshi bifuza ko Amavubi yazayitabira. Nubwo yari yaragiye gutoza ahandi, Constantine ntiyigeze yibagirwa u Rwanda. Mu mwaka ushize 2025, nyuma yo gutsinda Nigeria ari kumwe n'undi mutoza, yavuze amagambo yagaragaje ko agifitiye icyizere umupira w'u Rwanda. Yagize ati: "U Rwanda ni igihugu gifite impano nyinshi mu mupira w'amaguru. Nubwo ari igihugu gito, ariko gifite abakinnyi bashoboye." Aya magambo rero yatumye benshi bumva ko hari umubano ukomeye afitanye n'umupira w'u Rwanda. Kugaruka kwa Constantine ni inkuru ishobora guhindura byinshi mu mupira w'u Rwanda. Abafana benshi bafite icyizere gikomeye, abandi bagategereza kureba nimba azakora mbere yo kubyizera. Ariko kandi hari ikintu kimwe
benshi bahurizaho. Amavubi akeneye impinduka, akeneye icyizere gishya. Ese Constantine niwe uzazana izi mpinduka? Ese Amavubi azongera kuba ikipe itinyitse cyane mu kibuga nk'uko byahoze? Ibi rero byose bizasubizwa n'igihe, ariko ikintu kimwe kigaragaza ni urugendo rushya ruratangiye nyine, kandi abakunzi b'umupira w'u Rwanda bose amaso bayerekeje ku Mavubi.